Asa ko nabonaga muri guserera mubihekenya, ubundi ko mutanabitetse, Mana nyagasani. Ntabwo twabihekenye nyine, twabonaga bwije, turabihekenye, turabirarira. Tugende, ntabwo mukiga. Ariko abantu batera abandi stress, man. Ibi ngibi Imana rwose sinzi, aka ni agasuzuguro ka Satani, niko njya numva abarokore bavuga. Uyu mugabo ndamuhamagara akoresha uko ashoboye. Amadeni, nibagiwe kukubaza, hari abantu mupfa iki? Ubundi se iyo uri kumbaza ibibazo nk'ibyo ngibyo, wumva ushinzwe iki mu buzima bwanjye? Kora akazi kakuzanye, nibyo nkubwira buri munsi, ariko uhora wivanga mu bintu mubi. Ejo bundi nagusanze uri winjiyeyo, ahubwo ari wowe uri guteka. Ubundi waje mu kazi k'abantu babiri. Naje gukora nyine. Cana imbabura, andi magambo yafashe ku ruhande. Ahubwo hari n'ikindi nibagiwe kukubwira. Ni icyo ushaka kumbaza? Mu cyaro barampamagaye, bambwira ko ngomba kujyayo muri iyi minsi. Aha. Ndashaka rero amafaranga. Katashyo no kujya mwicara munsakurisha, ndagira uriya ngire nawe, uretse y'amafaranga wowe wifashije ku ruhande. Ubu se ndi kugutuma amadeni bereshi, simaze kuzuza amakayi yabo. Ndashaka ngo byihutirwa rero. Itonde nawe, uraje uzahembwa. Niba ndi kuvuga ngo nzahembwa nyiraho kwishyura inzu, amagambo uri kumbaza yandi ni ayahe? Mama bigenza gutya. Ibibazo ntabwo zitandika, gikomeye cyane. Mwaramutse. Igisaza cyanyu nubwo kiba kibyutse. Nzi ko yagiye uyu nguyu, we uhora ukiryamye mu biki? Asume ko mva gusakuza mu kanya ranze, nimwasakuzaga mu biti. Wahora n'iki kuriya mupangayi uri hariya mu gikari, ari ikibazo ko yanze kunyishyura. Ariko mama ntibagiye no kukubaza, naherutse umutongana. Yanze. Yanze kunyishyura, yaranyambaye ngezemo amezi 4. Mwese yakwishyuye mu kukwishyura n'umutongana. Ako se ko utamanza kujya kwihugura? Ubona akarabye mu maso no mu ntoki, umuntu udufata. Kandi urananiye nawe wa Ko mwana. mutambikije mugiye kubirya. Wagiye Urundi wigira. burya. Ubundi bukigihe kijyanye kujya kuza. Reba amara y'amazi. Uzahahira umugore wawe ibyo ugasanga. Ubwo se sisira ukuntu ari kubirya, ndakubwiye ko ibyo mu hano babirya. Mazi uko ducuze. Sisi, nabonye mama bigira gutya. Ntabwo kanicarire mwana. Ariko se mama, reba. Hasi wajya ureka abana, ntabwo ubona ko ari abana. Ni abana sawa. Ukunda kuza wiyenza. Mwese mwe uriya mubyeyi se none kukwishyura ni gute? Yanze kunyishyura ngo yavuganye na so, nimba baravuganye iki numbaze. Papa ntabwo amuvugishije se? Ntabwo ndamuvugisha, ariko ntabwo turi bukiranuke. Se igihe mwari murya ntabwo murahaga mwese. Ese waretse abana? Ibi byose ntabwo ari mwabireba. Muhamagare Claudine azane izindi mbuto mu kabati ziriho. Nyine uriya mubyeyi. Mama, ubu bro ni umuntu wo kurya imbuto uko angana uku, yagiye reka twe tukazirya. Ntabwo babibona ko amaze kuba umusore. Se njye nawe mukuru ni. Nta zisangire n'uriya mukobwa, ariko ubundi mupangira iki? Musigire umukozi, musigire umukozi, ngaho zirya musigire. Erega nabonye agukingurira mukarebana mugaseka. Ndetse anyakingura tubone turire. He mana we, harya ngo ni Korodina. Hasi ibyo mwaba muvuga ni ibiki? Rata twigarukire kuri uriya mumeze. Papa ntabwo uramuvugisha se? Ntabwo ndamuvugisha, ndamuvugisha mubaze ibyo bavuganye bituma atanyishyura amezi 4 yose agejejemo. Ay'ubushize se yari yayishyuye ni ndewe cyangwa yahaye papa? Yari yayampaye, ariko sinzi ukuntu byagenze ngo yavuganye na so, ibyo bavuganye simbizi. Ibyo nshaka kumenya ahubwo. Ntacyo bavugishe papa, ariko ibyo numvise mutongana ni uko mwese nyine mugize n'iki, ariko ntabwo ni ugutongana kwa ntabwo aribwo byatuma kwishyura. Aya, ntabwo. Nyine izi ni imbuto zari ni izi ngizi gusa. Zuriya se ntabwo ziguhagije? Ase bro, wagira ukakwirwa. Hasi mama muri mu biki? Kiba wariyemo. Ahubwo bro. Korodina! Ubundi. Claudine! Ako. Bwira Claudine aze yandurure bino bintu. Mama, igikorwa kinzakiriye. Ako bro, uzi ko mbabaje hano. Abana mukurikirana rero mama. Mama, reba ko nagize hano. Bwira Claudine aze yandurure bino bintu. Kanguhe, kanguhe. Banjye. Korodina! Byuka, ibyo biri mwete njye nzabimenya. Korodina! Mama, ubu ntabwo uba uri kureba wowe. Gatuye uyu! Mami, sinzi ibintu barimo. Bose. Yes. Iyo nije gushaka amafaranga yawe. Ayahe mafaranga? Urabona cya gihe naravomye. Mvuye kuvoma amafaranga mpita muha. Wa mutipe ntabwo yaguhaye profit se? Ntayampaye. Kavamahanga se aje kwishyuza. Arimo arishyuza. Nukuri Cyagihe ntuzi ko mwari mugiye kumpa 1000 mugahita None se Profit wa musore ntiyayakwishyuye? Ntayampaye pe. Harya ubwo ngo uri kwishyuza angahe? Eh? Uri kwishyuza angahe? Ariko njye ntabwo nzi nibuka ayo mu ndimi, ariko mwari mugiye guha mushiki wanjye 1000, noneho rero mwari mugiye kumpa 1000 muhita mugiha mushiki wanjye. Wari wayavomeye se? Naramaze cya gihe sinavuye kuvoma ijerekani. Nyine yari yakangahe se? Ntabwo mbyibuka pe, ariko mu ndimi 1000 kuko mushiki wanjye mwari mugiye kumpa 1000 muhita mugiha mushiki wanjye. Nese ahubwo ubwo si twabibara ko byahuriyemo? Byahuriyemo gute kandi mwaragihaye mushiki wanjye? None si mwayaririye se? Ejo bundi naragiye biriya bijumba se sinabyikopesheje. Asa ko nabonaga muri guserera mubihekenya, ubundi ko mutanabitetse. Mana nyagasani. Ntabwo twabihekenye nyine, twabonaga bwije turabihekenye turabirarira. Nashaka ko twari dufite inzara. Babimaze mugani, babimaze babihekenya n'ubundi. Nese ubu ririya joro mwatetse? Oya, twarabihekenye nyine bari byo turarira. Reka reka. Ariko ngo njya numva ibyo nuvuga ngo tukurimo ideni. Tumurimo ideni, yes. Nyine nabibwiye inshuti zanjye rwose si mwe ndi mu ideni. Ubu uvuga ko tukurimo ideni. Ahantu hose ugenda uvuga ko tugufitiye. Nyine abantu bararwo narabibabwiye maze. Ubwo zo kugenda udutaranga bimeze bite? Ntabwo ari ukubataranga no kugira ngo inshuti zibimenye. Si muri aba bosi se nyine nababwiye ati ba bosi banjye bafite ideni nta n'igiceri cy'icumi bari Kandi ubwo ubabwira ko ubundi si ukoze si tukwishyura. Nta n'igiceri cy'icumi mwari mwanyishyura narabibabwiye. Igihe tumaranye dukorana ntitukwishyura. Bosi reka mumpe ibyanjye pe, mumpe ibyanjye. Reka mpamagare inshuti zanjye. Ako Jabi uyu musore yagira ubwenge. Icyo ukora mu bantu b'injiji nabonye urimo kwe. Ese kuba wumva ugenda udusebya ntiwumva tuzongera kuguha. Ntabwo ko ari abakire pe, ari abakire dukorana. Ntabwo ati bandimwe ideni nta kibazo cyabo. Ariko barakwishyura. Turakwishyura. Ntabwo ntare. Namwe se mwari mwamba. Ntabwo ujya ubabwira ko tukujyamo ideni ariko tukaryishyura. Nababwiye ko nta n'igiceri cy'icumi mwari mwamba. Sinakeye mwatetse mwe ni ibingibi. Wese wagiye kugiteka ubyuka Korodina! kwiyenza gusa. Korodina! Korodina! Ese ibiki? Ahubwo igize akaguru kawe nanjye nishyira ku ntebe. Nshaka guikaragira ku ntebe. Ese waretse. Karame mabija. Korodina ari? Ntabwo nzi iyo yagiye. Andurura bino bintu. Umva ntuhoreho. Umva se bro, umva nkubwire mwana. Umva tuza mu katarima turagwama sibyo se? Azi ko mwayamazemo yose ngo Arandi mwana turagwa. Aho njye ndajyaga sinzi. Kira n'iki cyuma. Ibi byo hasi se kutabitoraguje. Ese wabitaye kuki utabitoraguye? Yabitoraguye ashinzwe iki hano se? Iki ushinzwe n'iki hano wowe? Ako ko muba mucyokerana ariko byanyu. Nshinzwe kujya gusa. Ko twiyenza. Mama ngo njye noragura ibintu byaguye hasi. Gatuye usakora iki? Kubirya ko bitakunaniye. Ngomba kubirya papa wabihashye na mama. Kandi umuriro. Ko bro ibyo bitutsi bikura he? Wakarya umuriro ma. Aba yavuye ku muhanda haba yangiye. Reba Ubu nyigishiriza abana ibitutsi. Ubwo noneho bwo ari ibitutsi. Ndakujyana kwiyogoshesha. Ibyo ubundi ni ibiki? None ubwo narinze ngira umusatsi ungana utyo utande. Warananiye kuba wuriwe hariya ku muhanda ukaza amajoro uza kunonganyiriza abana. Nawe nyumva amajoro yaryari. Oh, bareba ma. Ubundi ubu nshaka hiki. Nk'iki gikobwa kibe kingana gutya. Reba ukuntu noshe ku kaguru. Haguruka ugende ujye koga. Haguruka. Nagenda. Haguruka. Mfite na fuke mbi sohoka muri salo. Mama nagenda. Ugende ujye muri dushe. Umva se. Sisi za gahunda. Iyo ku mama ushaka gahushyari bashuti bacu ushaka kujya gusura. Mama yego pe. Ubwo si bwa bujama. Si bwa bujama. Ubuhe bujama? Bwa bundi bwa murarimo. Mama arati abashuti bacu dushaka kujya gusura kandi turabanguka ni ukuri. Kuko nta nshuti zakobwa njya mbona hano. Ngo naze bati. Nese niba kibazo tujye tukubwira ngo baje. Kumba ndano ko Nyine nababona. Mama, hari abashuti bacu dushaka kujya gusura. Nabari. Mama, turabanguka, ni ukuri Ntabwo turabanguka. nemera kuba najyana namwe. Ese ko ari twe bahaye uruhushya, mama umuhaye uruhushya dukurikire. Muze gutakara. Ndajyana namwe. Ndabizi aho mugeni mu nzoga nababa. Mu nzoga se mu nzoga tugenda Wagira mu nzoga. kutubeshyera Inzoga koko. bazigenda. Ubwo se izo mwanywereye hano mwatinya kuzinywera hatari hano? Mwigende bana. Muze gutaha. Mama, thank you. Mama, nesi mama asagura uwagiye undi akawo ubundi. Tugende, ntabwo mukiga turajyana mwana. Ugende se ujyana nanjye. Tugende. Mwigendere muze gutakare. Mutabwisha. Ubwo mama merci. Siva muzanigire gukaraba. Ako se ntwari wajya ureka bashiki bawe. Ariko mana nyagasani, ariko abantu bakugira umuyobozi wawe. Ese nk'ubu abantu ubereye umuyobozi bo bameze bate? Ubundi ni bwo Mu rugo? Yeah. Mama arabyibushye, so abonye mushiki wanjye ukuntu abyibushye. Abyibushye kubera ko umuyoboye. Nyine. Kare. Sijya se batunze. None se ubwo biriya bijumba mwahekenye koko, tuvugishe ukuri kare kwa muganga. Dore uri umusore natwe turacyari abasore, kandi mba ngo ni wowe mwana mama wawe afite mukuru. Ni wowe mukuru kuri bariya bakobwa bashiki bawe. Harimo undi mukuru undutaho gato. Ako se uriya mukobwa w'igituku nawe umukuru ni nde? Ugiye kumushaka? Oya mbwira. Umukuru ni nde? Niwe mukuru. Oh, niyo mpamvu mbona ko afite ubwenge. Nta bwenge ugira, uriya ni ikigoryi. Oya, afite ubwenge. Oya, ni ikigoryi. Hasa buriya nkawe nyine iyo wicaye ukitekerezaho tu bomba nk'inzozi zawe nk'umusore ari izihe? Inzozi zanjye? Nk'umusore tu wumva uteganya nko kuzashaka umugore ejo hawe hazaza, wumva nk'inzozi zawe ari izihe? Uzi inzozi zanjye? Hari umukire wambwiye ngo afite inka zo kungira umushumba, aramutse ampaye akazi abagufasha, abagufasha. Ariko yo ejo bundi wa munsi mu kanya nahoze numva bari batetse ubugari, numva abana bose bakikije gutya kuri kumbabura, bateka kumbabura. Ni abasirimu bateka kumbabura. Ni njyewe wayiguze maze. Noneho bose bari bakikije, njye nahamye ndunguruka mu idirishya rya mu cyumba, nkabona uyu nguyu yicaye hasi nk'uku nguku, bose bari kumutura ibibazo. Urazi byarangiye mama butwaye burya, waraturebaga? Narabareba. Mama yahise amutwara. Waramutwaye rwose. Mama se yamujyanye? Ariko mwana nyagasani. Yamujyanye mu nzu, ariko ntabwo uri mu nzu waburiye, ariko njyewe nafasheho akagari kangana gutya ko. Nabonye usigarana ikigari mu ntoki. Akagari wa mama. Ako se ko numva kurekarama ngo isosi barayijyanye, ngo utari iy'ubugari. Ntabwo wari waza n'ubugari, nabonaga wari umaje kurya. Nakasoho gato mama ahita amujyana. Mama nawe ariko nyine mama nawe afite inzara, ariko mama nta nzara pe. Nasi ko yabyibushye kuriya buriya akore. Burya byinshi, none se buri munsi iyo tugiye kurya agahita abijyana.